Umuhungu aransaza we. Oya, umugirira irari se? Ngaho reka. Shamboye, izina ry'Imana, nkurebye mpita numva muri wose ndi mu binya pe. Utumva wanakirasa. Shamboye, kamubwiza ukuri, ndagukunda. Yes, nongeye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu mudahema kudukurikira umunsi ku munsi, wowe udahwema gukurikirana amakuru tugenda tukugezaho uko bukeye n'uko bwije aho uri hagiye hatandukanye, by'umwihariko wowe ukurikirana ibiganiro bya Cardinal TV uko bukeye n'uko bwije aho uri hagiye hatandukanye. Nizere ko umeze neza cyane. Ngarutse muri uyu mwanya mbazaniye amakuru agezweho hano iwacu i Nyarugenge. Ibintu birakomeye cyane. Uwitwa Jackie yagiye kuri mikoro aratangaza, amena umuceri, yavuze byinshi cyane nk'uko utangiye ureba video nabanjije kubashirira ngo murebe ibintu Jackie yaje kuba yatangaza. Iyi ni inkuru ikomeje kugaruka ku bitangazamakuru hano i Nyarugenge. Ibintu byacitse, byakomeye cyane. Uwitwa Jackie yagiye kuri mikoro avuga ko akunda Davis bikomeye cyane. Ava yatangaje ko uwamuhuza na Davis yamuha byinshi cyane cyangwa se yamugurira ibirenze ibiko abitekereza. Ese koko Davis, uyu mukobwa waje kuba wavuga ko akunda Davis, ko nta kintu arabitangazaho, ariko inkuru i Nyarugenge ibintu bikaba byacitse, byavuze menshi cyane, comment zigiye zitandukanye bati: "Ese Jackie urabona aberanye na Davis? Wowe urabivuga iki?" So guys, njyewe tugiye kubona mu kiganiro cyangwa se muri aya makuru agezweho, nitwa Pacifique. Niba ugeze kuri iyi channel, ukanda kuri buto ya subscribe, ukore like, share ndetse na comment. Tugiye gukomeza turebera hamwe amagambo Jackie yaje gutangaza. Ni video ndende Jackie yaje kuba yitangariza ubwe hano kuri Cardinal TV, naho biri kubera, bibera hano ngaha. Nyaboneka kanda kuri buto subscribe, ukore like, share ndetse na comment, tubika gufungura inzogera kugira ngo breaking news ujye uzibona mu ba mbere. Reka dukomeze twiyumvire Jackie, amagambo yagiye atangaza n'uburyo yifuzamo Davis bikomeye cyane. Ubanza hari namara iminsi 2 atarahura na Davis, Jackie ariyahura cyangwa se agahita anapfa. Ibyo nibyo yaje kwitangariza. Guys, reka dukomeze turebere hamwe iyi video, tuze kuyirangiza, noneho turagaruka nyuma dusesengura byinshi kuri Jackie na comment ziri gukomezwa kugarukaho ku mbuga nkoranyambaga ziba zitandukanye. Yes, reka twirebere rero cyangwa se dukomeze turebe iyi video Jackie yakomeje kuba atangaza. Ngewe ndaza kugaruka mu kanya dusesengura byinshi cyane kuri iyi nkuru igezweho muri aka kanya hano i Nyarugenge. Ibintu birakomeye cyane. Njye ndifuza guhura na Kev na nuza na Nande? Shamboy. Shanboy Davis T. Davis. Ushobora ko mukora n'indirimbo se cyangwa? Ngenda ndashaka guhura nawe gusa. Ushobora guhura nawe? Guhura nawe ngenda Davis D. bimusabye. Reka nkubwize ukuri, umuhungu aransaza we. Oya, umugirira irari se? Pe. Ngaho rero. Yes, mukomeje kubyiyumva rero, umukobwa Jack arimo kuvuga ngo Davis aransaza bikomeye cyane. Shanboy ati: "Njyewe ndashaka guhura na Davis." Umunyamakuru ati: "Se murashaka gukora indirimbo?" Ati: "Wapi, ndashaka guhura na Davis byonyine gusa." Ati: "Uriya muhungu aransaza." Bakomeje kujyana ikiganiro kinini cyane cyatumye kivugisha abantu benshi bagiye batandukanye hano kuri social media zitandukanye. Reka dukomeze twumve amagambo Jack yakomeje kuba yatangaza. Ndaje ngaruke mu kanya dukomeza dusesengura byinshi kuri iyi nkuru yavugishije abatari bakeya. Ubu butumwa ndabumugezaho. Ni izina Muhamagara. ry'Imana, niba ari umuntu untera umutwe nkumva ndashanyaraye, nkumva umubiri wose urashanyaraye. Shanboy. Mwami w'abagore, chéri, genda gake. Shamboye, ni izina ry'Imana, nkurebye mpita numva umubiri wose ndi mu binya pe. Yes, urabyumvise nawe, ayo ni amagambo witwa Jackie yaje kuba yatangaza, ngo iyo amubonye ku ifoto cyangwa se muri video, Jackie yumva ari mu binya. So guys, ese wowe urabona Jackie na Davis baba baberanye? Ese ko muri comment bari gukomeza kwandika ngo Jackie umukijwe ejo bundi nibwo yaje kubatizwa hariya, avuga ko akijijwe, ariko gukizwa ubanza atarakijijwe, ahubwo ibintu bikomeje kugorana. Jackie akomeje kuja ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye yongera kubwira abantu ibintu bigiye bikomeye cyane, ari kongera kugaruka ku basitari hano iwacu i Rwanda bagiye batandukanye. Ese Jack yarakijijwe cyangwa ntabwo yakijijwe, kari agatwiko? So guys, abandi bati: "Jack yagiye gukizwa arimo gukinisha Imana, ntabwo yari agiye gukizwa, kari agatwiko k'abasitari hano i Nyarugenge." Ese Davis ko nta kintu aratangaza kuri ibi bintu, we araza kubivuga icyo ko Jack amukunda, amushaka? Bubi na bwiza. Ese ibi bintu biraza kurangira bite? Davis araza kwemera guhura na Jackie cyangwa ntago biraza gukunda? Ese badahuyeho byaza kugenda bite? Reka ngushimire rero, ntuzacikwe mu gice cya kabiri, tuzajya kurebera hamwe niba koko Davis aremera guhura n'uyu mukobwa Jackie. Ni ibintu twese dutegereje. Reka mbashimire cyane, ndabakunda cyane. Ciao ciao.